nyamuneka ufite amafaranga akaba abona ko bamuhanikiye kutajya hija ntabwo ari icyaha. Nushaka uzapfe, ntabwo uzapfura umukafiri. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Reka nongere ngusuhuze wowe ukurikiye Wazke aho uri hose ku isi. Ndakubwira nti amahoro y'Imana abane nawe bitagenze neza muri iki cyumweru, ndakwihanganisha ndakubwira ati bibaho mu buzima. Uyu munsi biba byiza, ejo bikaba bibi, cyangwa uyu munsi bikaba bibi, ejo bikaba byiza. Byose ni imipango y'Imana. Twe nk'abantu dupanga uko dushoboye, tugapanga uko dushaka, ariko Imana nayo ipangura. Ntukagere rero wiyenere wumve ko ucitse intege, wumve ko Imana yakwanze, wumve ko Imana itagutekerezaho, cyangwa se wumve ko Imana yakunze abandi kukurusha. Ni imipango y'Imana rero, ntacyo twayihinduraho. Ninjye nta wundi rero ni si papa. Wirinda kuba ikibazo ku bantu, aho kuba ikibazo ku bantu ahubwo nakemura ibibazo by'abantu. Ndi umuturage w'isi ukunda amahoro, nkanga kuyabura. Nawe aho uri hose ku isi ndakwifuriza amahoro y'Imana, ubonere aho umwanzi yaburiye. Reka mboneraho gusuhuza wowe uri muri Amerika, uri i Buraya, uri muri Afurika, uri muri Aziya, by'umwihariko wowe uvuga Ikinyarwanda, Ikirundi, Ikinyabwisha, Ikinyamurenge. Ndakubwira ni amahoro y'Imana abane nawe. VVIP wowe wakoze subscribe, ugakora like, ugakora share, ni iby'agaciro cyane. Ndagusuhuza mbikuye ku mutima. Nanakangurira nawe utarakora sub ko wafata isegonda rimwe gusa ugakora subscribe, like, share, ugakanda no kuri iyo nimero, no kuri iyo nzogera, kugira ngo ujye ubona notification za Wazke. Aho kuguhomba n'abahomba. Ndabakunda cyane. Aya ni amaboko matagatifu. Wazke. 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 Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imana imuhe amahoro n'imigisha, yaravuze iti Islam yubakiye ku nkingi eshanu: kwemera ko nta wundi ukwiye gusengwa buretse Allah wenyine, kandi ko Muhammad ari intumwa ya Allah. Inkingi ya kabiri ni ugusari 5 ku munsi: Subuh, Dhuhur, Rasil, Mangaribi, Ishai. Inkingi ya gatatu ni gutanga zaka cyangwa se icyacumi. Inkingi ya kane ni gusiba ukwezi kwa Ramadhan. Inkingi ya gatanu, ari nayo itumye nkora kino kiganiro, ni ugukora urugendo rutagatifu ku nzu ya Allah i Maka. Bavandimwe b'Isilamu, tumaze gukabya, tumaze kurengera kubera amarangamutima yacu, kubera urwango tuba dufitanye, kubera inzangano tugira mu bantu. Tugezaho dufata ibyo Allah adutegeka tukavuguruza, tugezaho tuvuguruza Uwiteka. Imana nimba yaravuze ati mukora iki kibitegeko, wowe ukaza uvuga ati iki kintu nuramuka utagikoze nta cyaha ufite, nta kosa ufite, ntacyo bitwaye, kubera amarangamutima yawe, kubera umutima wawe w'umwijima. Tureke gufana, tureke kwisiga amarangi, dukurikire inzira ya Allah subhanahu wa ta'ala, icyo Allah dutegeka. Ni byiza cyane kuba wakosora umuntu, ni byiza cyane kuba wakwerekera umuntu aho yatanye ukamugarura, ariko bigezaho ubwira abantu ngo kutajya impaka ufite ubushobozi ntacyo bitwaye, Allah ntago yabiguhanira. Aya magambo yavuzwe na Imanzi Fahad Sud, birababaje cyane. Uri umusesenguzi, ndabizi kandi ndabikubahira, ariko murimo murarengera, wallahi murakora tushe. Uri kurengera Sud, uri kurengera. Bigezaho ufata itegeko rya Allah ukavuga ati ntacyo bitwaye utagiye impaka ufite ubushobozi.
nta cyaha kirimo kweri? nyamuneka ufite amafaranga akaba abona ko bamuhanikiye kutajya hija ntabwo ari icyaha. Nushaka uzapfe, ntabwo uzapfa uri umukafiri. Aya magambo iyo aza kuvugwa n'umuntu byibuze utaricaye mu ishuri ryigisha idini, wenda nari kubyumvamo, ariko ndababaye cyane kuba ufitemo byibuze ilimu, waricaye ku ntebe y'ishuri yigisha idini, ukaba usobanukiwe byinshi mu dini ya Isilamu, ariko ugatinyuka ukavuga aya magambo kubera amarangamutima ari ku mutima wawe. Nshuti bavandimwe mukurikiye iki kiganiro, mumbabarire kuba ndi kuvugira hejuru, ni agahinda kubera ko ndababaye, ariko reka dufatire umwanya twese hamwe twumve imva n'imvano yatumye Sudi avuga aya magambo. Hari umuntu wadufashije abaza ikibazo yakibajije kuri yakibajije online, akibaza kuri www.islamweb.net. yabajije ikibazo kuko hano kuri no website habaho website y'inama ya fatwa ya Saudiya. ino ntuzi iba Saudiya. noneho Islam Web yitwa Islam Web. none yitwa Islam Web niko yitwa. Bajashobora kujya kujya ku ikibazo kiti ese iyo igiciro cya hija gitumbagijwe kikarenga igiciro shingiro cyakabaye gisabwa, uwanze kujya Imaka abakoze icyaha? Iki ni ikibazo umuyisilamu yarabarije kuri website ya Islamnet Fatwa ikorera kuri interineti yo mu Barabu. Yarabajije ikibazo kugira ngo abashe gusobanukirwa. Twumve neza twitonze, tutazagwa mu ruzi turwita ikiziba. Reka twumve Imanzi Fahad Asud amagambo avuga Sheikh Jamilu ngo yavuze. Yaravuze ati Jamilu, kutajya hija kandi ufite ubushobozi bwo kujyayo ukigomeka, uba wahakanye. Nushaka uzapfa uri umuyahudi cyangwa uzapfe uri umukristu, kuko uzaba uri umukafiri. Uyu muyisilamu ikibazo yabajije baje kumusubiza abo yari yandikiye kuri ya website, bamuhayemo ibisubizo bibiri mu kibazo kimwe yari yabajije. Ikibazo cya mbere bamushubije baramubwiye bati nibyo koko hija ni itegeko rikwiye guhita ryubahirizwa n'umuntu ubifitiye ubushobozi bw'urugendo, impamba n'ibindi nkenerwa, ariko ku giciro nyacyo gisa nk'icy'ahandi cyangwa kicyegereye. Bayisilamu, aho ndagira ngo twese tuhumve neza dusobanukirwe, kubera yuko haratujijisha cyane. Iyo bavuze ati igiciro gisa nk'icy'ahandi, baba bashaka kuvuga ati tuvuge urugero, nimba kwishyura amafaranga wenda yo kujya hija ari ibihumbi 4 by'idolari, wenda ari nko muri Kenya, Mozambique, Morocco, n'urugero ibihumbi 4, bumva ko n'ahandi bakwishyura 4. Noneho bakarenzaho bakavuga ati cyangwa se iki cyegereye, nimba atari bya 4 bari kwishyura bibe 4,500 cyangwa 5, niko kwegera. Ariko hari ahantu Asudi yavuze ko kwegera kuri icyo giciro ngo ari ukufata ngo ibihugu bikwegereye akaba ari byo mugenderaho ibiciro. Aho ngaho nago bihura neza. Bavugaga igiciro, nago bavugaga ibihugu, kubera yuko hari n'ibihugu bya kure byo muri za Indonesia, byo muri Aziya hose n'i Buraya, yewe bifite ibiciro bishobora kuba biri hasi yo mu Rwanda cyangwa biri hejuru hako bitegereye mu Rwanda. Niyo mpamvu bavuze igiciro kiri hasi cyangwa se icyegereye. Reka twumve igisubizo cya kabiri basubije uyu musilamu wari wabajije iki kibazo kijyanye n'ibiciro bya hija.
Igisubizo cya kabiri kiravuga giti naho iyo hija itegurwa mu buryo ihenze kurenza ibikwiye kandi bikenewe, abamenyi ntibabibonye kimwe mu kwemeza niba iba ikiri itegeko. Bake muri bo babona ko hija yaguma ari itegeko ku muntu washobora kwigondera cya giciro gihanitse. Ariko al-jumhur, umubare munini w'abamenyi, wemeza ko hija iba itakiri itegeko. Uwumva yatanga uwo mutungo yawutanga kandi ntabwo arawuhemberwa. Ariko uwanze kuwutanga kubera kubonamo gusesagura cyangwa ikindi, nta cyaha aba akoze kandi ntabarwa nk'uwanze kujya impaka abifitiye ubushobozi. Mu gihe cyose igiciro cya hija cyahanitswe kurenza icy'abandi. Wowe ukurikiye iki kiganiro, nakubwiye witonde, ufungure amatwi, ube maso. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aratubwira ati umusilamu agomba kuzuza inkingi eshanu: kwemera ko nta wundi ukwiye gusengwa uretse Allah wenyine, kandi ko Muhammad ari intumwa ya Allah, gusari 5 ku munsi, gutanga zaka, gusiba ukwezi kwa Ramazani, no gukora umutambagiro mutagatifu ku nzu ya Allah imaka. Abesudi, abe n'aba bamenyi bose ni abantu sinzi aho bakura ubumenyi bwo kuvuguruza Allah subhanahu wa ta'ala n'intumwa yayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imana imuhe amahoro n'imigisha. Urwango iyo rumaze kurenga umuntu rumukoresha amakosa kugeza aho umuntu yihakana inkingi ya 5 mu nkingi za Islam, ugeza aho kubuza abantu kujya gukora umutambagiro mutagatifu, kujya impaka, kujya gukora hija. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bavandimwe ba Islam, wallahi ibi bintu birababaje. Ibi bintu bimaze gufata indi ntera. Ibi bintu bimaze kugera ahantu tutazi. Nimba ufatanye n'umuntu ibibazo, mubirangize mwenyine. Bimeze nka bya bindi umuntu aba ufitanye n'umuntu ikibazo muri karitsiye, afite iduka, nguriya wimugurira kubera ko ngafite ibintu bibagira ibintu byapfuye, afite ibintu nibi kubera ko mufitanye ikibazo, ukagumura abandi, ukabuza abandi. Nimba wowe icyo kintu wumva udashaka kugikora, icecekere, wigumura abandi, urumva, kubera yuko fendefe wallahi siku ya kiyama tuzabazwa byinshi pe. Izo nzangano ni iziki kweri? Kwicara uri gupangira umuntu nawe agupangira ni ibiki? Murabona byabageza he? Biratwungura iki? Mutinye Imana, kuko murimo murarengera imbago z'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yategetse umuntu ufite ubushobozi kuzuza inkingi ya 5 mu nkingi za Islam. None umuntu araza kubwira ati no, ntacyo bitwaye, ntabwo Imana izabiguhanira. Reka tubifate gutyo. Allah yaguhaye ubutunzi, urabizi neza ko ubutunzi bwawe nta cyasha bufite, nta ribirimo, ari ubutunzi bwejejwe, ubuzi ko ari Allah yabuguhaye. Warangiza ukagendera ku mategeko y'umuntu, ugashaka kugendera ku bitekerezo by'umuntu. Ntabwo wajya gukora hija kubera ko umuntu yakubwiye ati ntacyo bitwaye. Dufite ubwenge twese, turareba. Wowe uhitiremo ibyawe, nimba ugomba koko kuba wajya hija cyangwa utajya kubera impamvu runaka, ariko ntuvuga ati ndetse kujya hija kubera ko uyu muntu yabivuze. No. Abaswahaba babajije intumwa y'Imana Muhammad
Imana imuhe amahoro n'imigisha, ati yewe Muhammad, ni ubuhe busilamu bwiza? Yarabashubije ati ni ukwemera Imana ishobora byose. Baramubaza ati icya kabiri? Arabasubiza ati ni ukurwanirira inzira y'Imana nyayo. Barongera baramubaza ati icya gatatu? Arababwira ati ni hija nziza yubahirije amategeko, hija yemewe yo kubahiriza inkingi ya gatanu, ibihembo byayo ni ijuru. Ariko undi akirirwa abuza abantu kujya gukora umutambagiro mutagatifu. Niba ufitanye ikibazo n'umuntu, shaka abantu babakuriye cyangwa se babari hafi y'imiryango, mwicare muganire, utitwaje titire y'umuntu cyangwa atitwaje wowe ibyo ukora. Mwicare muganire, mureke kujya mwirirwa muterana amagambo, ukajya wirirwa uri kubombarida umuntu, ukajya wirirwa uri kwataka umuntu, kandi mu by'ukuri wallahi wowe ari wowe umuntu akwatatse cyangwa se undi muntu ari we wese bamwatatse byamukora ku mutima. Ariko nanone ntago abigezaho, nimba ufitanye ikibazo n'umuntu ntago bigezaho aho wicara ukabwira abasilamu kweri ngo mureke kujya impaka, ntacyo bazabatwara, nimunapfa Mwenyezi Mungu, mbuze nuko mbivuga. Ibi birakabije cyane, wallahi birakabije. Nimba nawe uri mu bantu bisiga amarangi uri umufana, sibyo? Kadiriya ushyire mu nyurabwenge, uyungurure, urebe ibyo wumva cyangwa ibyo ubona, urebe ibyo ko ugomba gufana n'ibyo utagomba gufana. Mwenyezi Mungu afite ibyo yadutegetse tugomba kugenderaho, ntabyo kuza uvuga ati ibi ngibi ntago byemewe. Nyamuneka ufite amafaranga akaba abona ko bamuhanikiye kutajya hija ntago ari icyaha. Nushaka uzapfe, ntago uzapfura umukafiri. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ngaho munyumvire ati kutajya hija ntago ari icyaha. Simbigarukaho bavandimwe bayisilamu dusangiye ukwemera, namwe mukurikira wazike by'umwihariko aho muri hose ku isi. Ibi bintu biba bimaze kurenga, bimaze kuba bibi, ntabwo ari byiza, ntaho turi kugana. Nubwo umuntu abivuga ngo arashaka views, undi yabivuga ngo wabuze ibyo uvuga, undi yabivuga ngo warewe ibintu byinshi cyane. Ubu ndabizi neza muri komenti muraza kuza mutukana, abisize amarangi, abafana, ariko iryo rangi uraryisiga, siku ya kiyamu uzamujya inyuma. Nimba ubona ko ibintu bitagenda neza, bikemure. Ariko nimba ubona ko uri gukora ibintu mu rwego rw'akavuyo, mu rwego rwo guteza umutekano mukeya, mu rwego rwo kugira ngo bakubone, mu rwego rwo kugira ngo bagushime, ntago turi kumwe. Ibi ntago ari ibintu byo gukina nabyo, byo kuvuguruzanya mu nkingi za Isilamu. Allah niwe wazishyizeho, ni intumwa yayo. Ako sinzi ahantu wowe wahera uza uvuguruza ukavuga ati ibi ntibyemewe. Ikintu nimba utagishoboye jamani Isilamu, uricecekera. Niyo mpamvu bavuze yuko mu kujya hija ntabwo bavuze ngo umukene, bavuze ufite ubushobozi. Harimo n'abantu bafite ubushobozi ariko bakennye ku mitima, babizi neza ko amafaranga yabo atejejwe, bazi neza ko ubutunzi bwabo wenda ari ibibazo, nibo bazi aho bakuye ayo mafaranga, urumva. Ariko umuntu nimba yifasha akavuga ati ngiye kujya hija, mureka agende aho yaca hose, mureka agende inzira zacamo zose, mureka agende. Nihavukamo ibibazo, ababishinzwe nibo bazabiryozwa, nibagiraho impact. Niheya cyangwa uwo nguwo nk'ubu ngubu ko twicara twese tukavuga okay nanjye niricara nkavuga pe, ariko ntago biragera ahangaha. Bavandimwe abayisilamu rero
twikubita agashyi tureke kwisiga amarangi kubera ko ibi bintu twese biratureba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya ni amaboko matagatifu ya WAZK. Ninjye na undi si papa utegura iki kiganiro kugira ngo kibagereho.